ndabashimira ko munteze amatwi. Abakunzi b'ikinamico ndamutsa mwiriweho. Noneho mazi yateke neza insoresore zari zimuteye inda. Zimugejeje ku buriri zigiye kumwubarara hejuru ngo zimutera inda. Abashinzwe umutekano w'uburiri baratabara. Kera kabaye ngo umwana yari yigeze ipantaro yasazi ko agiye kuba umugabo wa nyina. Gasubiremo gukana. Amaze gutsindagiramo amaguru y'abiri papa wahitaza. Nawe atsindagiramo amaguru ye bagenda bambaye ipantaro imwe ari babiri. Abanyamakuru bati umwana yari yibagiwe ikimuhatse atangiye kureba intusa yasigitsure. Tamaye uramenye ako kantu ni kabi. Abana baba marine bafashe intare bayidubika mu mazi bagira ngo yarohamye, intare irabavumbukanye bakijijwe n'amaguru. Abareyo bati yo bati n'ubwa mbere twabona Israel na Amerika bari kurwana. Aravuze ngo bati maze natwe Irani tukicara hasi tukisindira amahoro we. Hello. Abareyo batishano ryari ricucumuriza umwana yarakuriye ubugabo bwa se. Akojeje intoki yumva birakomeye atacira birarwakizwa n'amaguru. Aha. Abafana ba Peri batiyaguye nawe utayigera ishoka koko. Tugeze naho Marine umwana wacu atuniga n'ifuro. Ariko hari ntashonje. Gwesa Manzi na Taiba bagomba guhita bajya mu ntare. Abafana bareyo bati Israel yobeje ibisasu bibiri zingi byohereje muri Irani kumbi biyobeye muri Amerika. Gusa Amerika nayo ibaye tayari ibizimiriza mu kirere bitarayigeraho. Umutekano usigara ari wose nubwo Amerika birakaje. Abanyamakuru batuye umusifuzi twizere ko ari kuri payroll ya APR kuko ibi bintu akoze namahano. Bati penalty tanze FIFA niyibona bashobora guhita bangarika championnat yacu. Bati mbega umusifuzi we. Bikumva shaka guseka. Abafana ba APR bari bazi ko bagiye gutsinda Marine bagategeza gushungera Rayon Sport itsindwa na Etincelle. Bagiye gutaha uwabareyo bwa mbere mu mateka. Abafana ba APR bagiye gutaha uwabareyo. Ni mu mukino w'ishyirano wahuzaga Marine na APRFC. Warangiye ari ibitego 2-2. Umukino ugitangira Marine yigize Israel ishora amabomba 2 wagira ngo yarizi kuri gutsinda Rayon Sport. Ibi yashoye kuri Amerika ari ya APR. Amerika nta kuzuyaza. Yahise itegura misile ebyiri zo kuzimya ibyo bisasu byari biturutse muri Israel. Birayikundira bizimya ishaka gutera igisasu cya gatatu ngo nayirebe ko yakanga Israel. Birangira biyibanye impfabusa, birangira nta gisasu na kimwe gisubiye muri Israel. Ibihugu byose bisigirana umutekano. Ibintu byari bikomeye kuri stade Umuganda, abantu bakubiswe n'inkuba bakimara kubona ibitego 2 bya Marine ku busa bwa APR. Abenshi batekerezaga ko nubundi uko ikinamico irarangira babizi ngo mazi yatekeraza kwigaranzura Marine akayikubita ibitego 3. Wasiri ati ikinamico mazi yateke irangiye mazi yateke bamugejeje ku buriri ubundi ahita asinzira birangiye batamuteye inda. Abamugejeje ku buriri ngo bahise basinzira mazi yateke ngo nawe ahita yisinzirira ngo birangiye inda itagiye. Abantu n'ubundi barabasha kwiyumvisha ukuntu ikipe ikomeye nka APR ishaka igikombe ibanzwe ibitego 2 na Marine abenshi bita ko ari umwana wayo. Bamwe mu bayobozi ba APR bati noneho tugira ngo murabibonye ko Marine ari ikipe ikomeye kandi ishobora no kudutsinda. Gusa abantu bati Marine bayigiza nkana n'ubundi ko byagenda kose nishobora gutsinda APR. Mu mateka ya Marine ntirabasha gutsindaho APR. Abareyo bati umusifuzi urahangaha wagira ngo ni umufana wa APR neza. Bati uyu n'ingabo y'Isonga Pro Max. Uyu nguyu na Aline Pro Max. Bati mbega umusifuzi ibi ntibibaho. Umusifuzi gwafashe APR arayiheka ayitwara ku mugongo we mpaka ngo icyuye inota rimwe. Naho ubundi ngo byari byarangiye. Ngo nta kundi byari kugenda usibye ko umusifuzi nyine yari kuyiheka. Ishyano ryari riguye Rubavu. Aba Marine ngo bafashe intare bayidubika mu Kivu, barangije kwidubika mu Kivu ngo baragenda barisinzira ngo intare yapfuye. Intare ngo ivumbutse mu mazi zuru umugara, ivudukana aba Marine hafi kubica ngo bakijijwe n'amaguru. Abanyamakuru ngo si inkuru bazabara ku maradiyo ejo, ngo ishyano riraguye inkubira kubise, ngo na nubu ntibariyumvisha ukuntu bigenze. Ngo ntibazi ukuntu ikipe nka APR ishaka igikombe ishobora kubigaragaje urwego rwo hasi kuyena aka kageni kandi intwaro zayo zose yazimanukanye. APR yari yuzuye, abakinyi bayo bose bibikura nkote yababanjemo, abasimbura bahari ngo nta uzi ukuntu bigenze ngwize kunganya na Marine. Abafana bati uko byagenda kose hari abakinyi benshi bari muri APR bagomba kujyanwa mu ntare. Batusibye nibyo uyu Yves Rwasamanzi nawe yaje kudutesha umutwe nawe nibamujyane mu ntare cyo kimwe na Taiba. Abakinyi ba Marine bakinye nk'abari gukina neza na Rayon Sport. Abafana ba APR bati Marine kuri gukina nk'ikina na Rayon Sport byagenze bite. Nizi ko ari munumuna wacu. Gusa bamwe mu bafana ba APR abakinyi n'abayobozi bifuza ko umukino wakomerera APR bikagaragara ko Marine itajya yitsindishwa ngo ahubwo ari APR igishobora. Marine
nta munsi wari mwiragerageza gutsinda APR. Iyo ikoze ibitangaza nk'ibyo ikoze uyu munsi baranganya. Kunganya na Marine kwa APR ni ugutsindwa kuri yo. Ubundi shampiyona igiye gutangira, APR barangije kubara amanota 6 ya Marine. Ayo umukino ubanza nayo kwishura. None ko ibintu bitangiye gukomera, Marine kabitangiye kuyizonga, aho igikombe nikigiye. Abareyo bati Marine ni we wacu. Nubwo natwe dutsinda, ariko uyu munsi dukoreye akazi ukoze ibitangaza bitigeze biba muri shampiyona y'u Rwanda. Uhagaritse Nyamukandagira. Ubu abafana ba Rayon Sport barajwe ishinga no gutsinda Etincelle. Ubundi ngo bagahita bagabanya ikinyuranyo cy'amanota dore ko APR yabasigaga cyane. Niba ari umufana wishimye n'umufana wa Rayon Sport nubwo araranye ibyishimo bicagase. Abare bari bikomanze mu gatuza batangiye gufana Marine bazi ko ngo ishobora gukora akantu, ariko birangiye Marine bateguje ku munota wa nyuma inganya umukino nyamara yari ufite mu biganza byayo. Abari bahari bati APR yararangiye, urwego igezeho n'urwo gusengerwa. Bati nta kuntu ikipe yatsindaga Marine biyoroheye ishobora kuza hano ikanganya, kandi byibuze mu minota 60 yari yangije kwishyura ibitego bibiri yatsinzwe. APR FC kimara kwishyura ibitego bibiri, abantu baketse ko ngo Marine ishobora kubigiye kurya 5 cyangwa 4, ariko Marine yakomeje kudefanda ari nako yataka. Umukino urangiye ari ibitego 2-2. Na nubu nta muntu ushobora kwiyumvisha ibintu bibereye kuri stade Umuganda kubera ko bibaye nk'ibitangaza. Ababonye igitego cya mbere cya Marine kigiyemo bavuze ngo Marine kigise ku bugabo bw'intare, ngigirigise ku gitsina cy'intare y'ingore, ngo igiye kubona ibitangaza bigiye kuyibaho. Mukanya nkako guhumbya babonye igitego cya kabiri, baravuga bati nyamara Marine ishobora kuwucyura, ishobora gukora akantu. Ikipe y'ingabo z'igihugu ibyari biyubayeho ni nk'ibyabaye kuri nyina wa Bizuru. Nyina wa Bizuru ngo yagiye kwanika uburozi, inkubi mukubitana nabwo apfata rozo yari yabuguriye. APR nayo ngo ibintu biribayeho n'ubu ntibyiyumvisha. Urugendo abafana ba APR bagiye gukora bavuye ubavu ruraruta rwa rundi rwavuzwe muri Bibiliya biti yimuka Misiri. Ubundi ngo Marine yagakwiye gukora ibintu nk'ibi byo kubangamira APR, ariko byibuze itafite ikizere cyo kuguma mu cyiciro cya mbere. None Marine iri mu mwanya mwiza, yamaze kwizera ko idashobora kumanuka mu cyiciro cya kabiri. None ngo ibi bintu ikoze ni biki? Bati Marine yagakwiye gukora ibi bintu ibona ko amahirwe yo kujya mu cyiciro cya kabiri ari menshi, ikaba ari gushobora gusaba APR ko banganya ikayikura inota cyangwa ikayitsinda. Batari ko none Marine yakinye neza nk'ikina na Rio, ngo wagira ngo yakinaga na Kiyovu cyangwa izindi kipe zanganye na APR. Intare ivuye Rubavu yijujuta itaba abana ibintu badukoreye ntituzabyibagirwa. Ubu APR nawe nta miyaga bazigira bashyiramo Marine, ngo aho bazahurira hose ngo bazajya bayitimbagura. Abanyamakuru bati hashobora kuba hagiye kubaho derby y'umwana n'umugabo, Marine na APR zikazajya zihura zabaye abakeba. Bati kuko ibintu Marine ikoze ahangaha ni ibintu bidasobanutse. Aya ni amanota APR yari ikeneye cyane kurusha ndi yose. Marine yagombaga kuyiyaha uko byagenda kose kuko Marine iri ahantu heza. Gusa ngo sinzi ikintu kibaye, Marine zayisize insenda bakinana courage, wagira ngo bari wemerewe prime kubye gatatu yo basanzwe babona. Abafana ba Marine bati dufite ubwoba ko abakinyi bacu bagiye guhita boherezwa mu ntare kubera ibi bintu bakoze. Yves Rwasamanzi ngo afashe ikibuga gicurikira kuri APR, nta muntu numwe watekerezaga ko ashobora kubikora. Ubundi Yves azwi nk'umutoza ufata amakipe mato akayaha igitinyiro, ku buryo umuntu wese ugiye gukina n'ikipe Yves Rwasamanzi atoza aza yikandagira akaza yiceka amababa, kubera ko nguko byagenda kose Yves Rwasamanzi bagomba kumukubita. Ibi bibayeho kuri APR siyo kipe ikomeye bibayeho gusa, kubera ko amakipe nka Rayon Sport, za Kiyovu na za Mukura iyo zihuye na Marine sikitanzitse. Nawe uzibagirwa uburyo Rayon Sport yigeze gukubitwa na Marine ibitego 2-0 nayo ikazi kabyishyura, ariko umwuka wahize. Rayon Sport ni imwe mu makipe akunze kubangamirwa na Marine, ariyo mpamvu bamwe mu banyamakuru bavuga ko Marine yakinye neza nk'ikina na Rayon Sport. Ngo bashobora kuba bumvisha ngo ari ikipe ikomeye ivuye i Kigali, ngo bakagira ngo ni Rayon Sport, bagakoresha imbaraga zabo zose ngo bakaba ariko bari kwicuza. Bamwe mu bafana APR bati yakinye si Marine, ahubwo bashobora kuba badutuburiye bakaduhinda ikipe. Bati uko tuzi Marine suku, ntituzi Marine tubongamira, ntituzi Marine ishaka guhangana natwe, tuzi Marine iduha amanota atatugoye, nubwo rimwe na rimwe yijijisha ariko birangiye tuyitsinze. Bati Marine tubonye bashobora kuba ari abakongomani bizaniye bakajya gukina Marine tutabizi. Nta mufana wa APR wumva ukuntu ikipe inganyije bene aka kageni. Bamwe mu bafana ba APR agahinda ni kose. Shampiyona y'u Rwanda iri kugenda isubira bubisi. Abantu bari bazi ko APR igiye gutsindika amanota menshi Rayon Sport, ariko bakubiswe n'inkuba ubwo babonaga APR inganya na Marine, ikinyuranyo cy'amanota hagati yayo na Rayon Sport kigakomeza kuba gikeya. Abareyo ngo jo barayikera niyo nka, ngo buri muntu wese ukunda Rayon Sport ajye kuyifana batsinde Etincelle, ubundi ngo bakomeze bikarage. Gusa Rayon Sport nubwo uvuga ibyo ngibyo, umutoza Beke niwe yakaniye ati Rayon Sport nubwo iri kwikamata mbwira komeye,
bararye barimenge kuko na Etincelle sagapfuka imvugo rimwe. Ati bamanze babaze mukuri ibyo twayikoreye mu gikombe cy'amahoro aribwo babona kwikamata. Ubu ibintu birakomeye Rubavu. Uyu munsi byari ibirori ariko kandi n'umunsi w'ejo bizaba ibirori by'indakuka kubera ko Rayon Sport ishobora kuhambarira ubusa, bashobora kuyambura imyenda yose bakayambika ubusa. Beke niwe ngo mu byifuzo bye ni ugufata Rayon Sport ngo akayambika urubwa abasetse APR no munsi ngo nabeje bakaza gukubitwa n'inkuba babonye ibibabayeho. Marina na Etincelle ngo zashaka gufata stade Umuganda bakazindura kuzimu ku buryo ikipe yose izajijyayo itazagihikura. Bati nubwo mubona Marina yakinye neza hano ni muzi ibyo Etincelle ibitse. Etincelle twe tubitsa abakongomani bari ahangaha bazi umupira karemano apana babareyo babahashi baturuka mu bihugu byose. Bekeni yagaragaje ko ngo gutoza APR ngo byaba ari nk'impanuka kuri we, ngo urwego ariho n'urwo kujya hanze, ngo nubwo yajya gutoza abashumba bo hanze ataho gutoza Rayon Sport cyangwa APR cyangwa n'ikipe ikomeye mu Rwanda irenze, nge naza gutoza mu bihugu byo hanze nubwo natoza abashumba. Niko Beke navuga. Bamubaje nimba ashobora gutoza APR, ati ibyo ngibyo namwe mwabyisubiza. Ati urwego rwanjye muraruzi, igihe ngezemo si cyo gutoza APR ahubwo nicyo kujya hanze, murabizi ko bidashoboka. Ati ndabihakanya rwose ni ibintu bidashoboka gutoza APR. Bekeni bizwiho ko ari umutoza ukunda kwifatira amakipe matoya atamushyiraho igitutu cyane cyane ko yisaziye agatoza mu buryo bwe bwamunanira ntatekereza ko bamwirukana ahubwo ari yirukana. Ubwo yigeze gutangaza igihe yatozaga Gicumbi ataho bigeze noneho uwantabarana uwanyirukana kubera ko ngo umunzenze utangiye kungeraho. Bekeni ejo ngo arafata Rayon Sport ayikubita umunzenze ngo baraza kwibagirwa ibitego 9 batsinze City Boy, ngo baraza kubwira Rayon Sport ngo ibyo bikora kuri City Boy sibyo bakwikora kuri Etincelle. Etincelle ngo imyiteguro ni yose ngo bakaniye uko byagenda kose ngo baraza gukubita ikipe. Abakinyi ba Rayon Sport bari babukereye muri stade Muganda baje gushyigikira ikipe ya Marine, ariko ngo niyitsinda ntago byari kubagwa nabi, batashe bishimye ngo ibirori Marine bahaye nta wundi muntu ushobora kubibaha usibye umukinyi ejo watsinde Etincelle akaza gucyura amanota 3 imbumbe. Abare ngo ikizere ni cyose bati yo mukeba yatakaje imbaraga twari gukinisha tuzikuba hafi 3 kugira ngo natwe twigaragaze turebe ko twacyura amanota 3. Ibyiringiro byose by'abareyo biri ku munsi w'ejo. Etincelle na ibyiringiro byayo biri ku munsi w'ejo kuri stade yayo. Reka dutegeze tuze gukora Rayon Sport zitwara. Na ubundi champion y'u Rwanda ikomeje kubasambaratika. Urambabaje niba ujya guprintingisha ahantu bakaguhenda bakabikora nabi kandi bakagutinza. Urambabaje niba ufite isoko ryo guprintinga cyangwa ufite amaproje manini ariko ukaba warabuze aho babigukorera neza. Urambabaje niba ufite business ariko ukaba nta kashugira, nta byapa bikuranga, abakozi bawe bakajya mu kazi bambaye imyenda itari amazina ya company yawe. Urambabaje niba nta mafoto meza ari muri cadre amanitse mu nzu yawe kubera ko bakubeshe ko bihenda. Urambabaje kandi niba ufite jezi y'umukinnyi w'umupira ukunda ariko akaba nta mazina ye cyangwa nimero ye byanditseho kubera ko bakubwiye ko bihenda. Ushobora kuba hari ikintu wifuza kiri mu Bushinwa ushaka kugitumiza ariko warabuza gutumayo. Muri Global Design and Printing Solution Limited niho babikora neza kandi ku mafaranga make kandi bakabikora vuba. Bakora banners, bakora flyers, bakora stickers, bandika ku bikombe, bakandika ku macupa, bakandika ku t-shirt, bandika ku mitaka, bakandika ku magurude, bakandika ku matasi, igikoresho cyose kibaho cyakwandikwaho bacyandikaho kandi ku mafaranga make. Umwihariko wabo nuko bagukorera icyapa gifite uburebure cyangwa ubugari wifuza. Ibigo by'amashuri, ama equipe, amakampani akomeye mugomba kwibaza ngo mwari mubayeho mute mutaramenya Global Design and Printing Solution Limited. Bakwandikira ku mwenda cyangwa ku gikoresho cyawe bigasa nkaho wakiguze cyanditseho. Abakorera mu mujyi wa Kigali imbere y'inyubako ya City Plaza, mu nyubako nshyashya ya Unify House muri foro ya 3, umuryango wa mbere uvuye kuri Esanseri inyuma ya TDMIR. Abagane bakwandikire ku mwenda, bagukorere logo, bagukorere kashe, bagukorere icyapa cyamamaza cyangwa se bagukorera afishe niba ufite